Nanjye ndi umuntu, nkeneye ubumuntu. Mu nkuru mvugira, nanjye nivugire ubu bumuga mfite si amahitamo yanjye. Nanjye ndi umuntu. Wimbaga umbangamira umpindanya, wimbeshya umbeshyera umpungabanya, wimpiga umpima unyandagaza nyawo, winyeka ubupfu ndi muzima nduzuye, wimpa akato ntera intimba ndiyizi, wimpemukira umparabika siniremye, winyita igipfamatwi untesha agaciro, wimvanga mu bibazo sindi nyirabayazana, winshinja kugukenesha ndi umuntu, winsebya umbwira abatanzi ngo nzi kurya gusa. Wibuke ko nanjye ndi umuntu nk'abandi, winyangiriza imbamutima mfite ibanga nzi, winyandagaza unyandarika ndashoboye, winyita ikimuga nahawe agaciro kanjye, winyibagiza ko mfite agaciro kuri twese. Isi ninyumve, abatuye isi nimunyumve, nanze akato mpabwa kuzuye agahato. Nihakanye amazina mahimbano yose, nanze abantera intimba bankeneraho, abanyuraho muntera imigeri ndabirambiwe. Mumpe ikibuga mvuge intimba yanjye, mumpe uruvugiro nashengutse kera, ngo harya sinzavuga ibimbaga binzonga, ngo ntazabura imyambaro n'ifunguro, ndananiwe. Nabyo nimubigumane mundeke, kwitwa igicibwa kuko mfite ubumuga ntibikwiye. Ngira ibyago sintabarwe iyo ntabaje, iteka murinshiraho ngo sindi umuntu, ndanze mva amaraso nkamwe, mfite ingingo z'umuntu, nuzuye ubumuntu n'urukundo, nimunyumve. Nanjye ndi umuntu w'impakamo, nkeneye kurenganurwa, ndi umuntu nanjye. Mfite byinshi nuzuye byakubera ikiraro, nyumva nawe unkunde nkukunde shenge. Nyereka ubumuntu bwuzuye ubuntu, inkuru yanjye yabaye iyo kwisekera. Ihohoterwa ryose nkorerwaho niryo ryo kubanezeza. Ifatwa ku ngufu ry'umubiri riranzonga, indwara nandura ntavuzwa zirandembeje, gusama bitagira gikurikirana mu binyambure. Mpohoterwa kenshi navuga ngo ni ayanjye, harya ngo ndi ikimuga sinkarenganurwe, meranwa n'agahinda nkahinduka burundu, mpabwa akato aho ndi hose kwifata bikanga. Inshuti ngira n'intimba itatse umutima wanjye, ishavu rishashe muri njye ryaraganje, ishuka niyo muturanyi niyambaza ikankoza, isura yijimye no kujajaba no kujunjama nibyo byanjye, ipfunwe ryo kugera mu bandi rirandanga, icyampa mukanyumva nanjye ndi umuntu. Nanjye ndi umuntu, nkeneye ubumuntu. Mu nkuru mvugira, nanjye nivugire ubu bumuga mfite si amahitamo yanjye. Umuryango wanjye urwana buri munsi ngo icyo kimuga cy'ikirumbo ntigikurwaho, maye ngo data iwabo ntibabyara abameze nkanjye, mama warushye ngo ibyaye ikibazo irakirigata, anambaho bikanga akajojobywa cyane, ahari abantu ndahahezwa ngo ndi ikibazo, narahumye simbona neza kubwo kutagera hanze, ingingo zarahinamiranye simbasha ubugenda, nkeneye ubutabera nanjye ndi umuntu, nimunyumve ndananiwe intimba iranze, simvuzwa singaburirwa ndahezwa, mama amarira niyo yo kwihekura byaranze, ngaraguzwa agati bikamusonga wese, ashorogotwa na buri wese umuhiseho, akarira umunsi ukira ku bwanjye, nkora iki? Ntagira ijambo mu bandi ngo ntiyabyaye yaherekeje abandi. Ibi birambaga bikambangamira. Ni njyewe nyawe, mwinyicana ubugingo, narashinyaguriwe bihagije. Nimunyakire uyu mutwaro, ndaremerewe, nanjye ndi umuntu nkamwe, mwimbabazi. Sindi igisebo ku muryango, sinjye wiremye, sindi icyasha, Imana niyo yangize uko. Sindi ikirumbo, nanjye nifuza kubaho nkamwe. Sindi igicibwa, mumpe agaciro n'uruvugiro. Sinjye wiyenze, ndi umugambi w'Imana. Inzego zita ku bandi, namwe nimuturebe. Iwacu mu ngo turi mu mazi abira. Kuvuga ihohoterwa dukorerwa tubibuzwamo igihinguka, guterwa intimba mu bihishwa mutureba, ngo ntidukwiye inkunga, dufite uburyamo. Kwitabwaho bijyana namwe, guhabwa imiti tubiheruka burya. Mwumve umwanya ababyeyi, mu ntege amatwi, si ukubataranga, byarandenze, ninshaka ivi. Mumpe indangururamajwi mbivuge byose. Ninjye wivugira, simbaharabika na gato. Ninjye witanze, mu mbambe uko mubishaka. Nimunige aho kunigwa n'ijambo, ndi uwanyu. Ukuri kuzuye, sinkozwa amazi, nuzuye amaga. Namwe nimurebe uko umubiri wanjye usa. Mubyeyi wabyaye, mbabarira, shaka ijambo. Kujyanwa ku bwiherero ndabitoterezwa, murabizi. Guhabwa amazi yo kunywa simbikozwa na rimwe. Kugaburirwa ibisigazwa ndabirambiwe, mu nyumve. Nanjye ndi umuntu mama, mvuganira. Mu nkunde, ndakunditse, nanjye ndi umuntu. Nkumbuye urukundo mwereka abandi bana. Munkureho ipfunwe n'ikimwaro, mwiyandagaza. Nkumbuye kwisanga mu bandi, ntanenzwe, nizihiwe. Kumugara niyo soko y'ibyago byanjye, gusa siko gutsindwa kwanjye, ndashoboye. Nubwo mugaye nakora byinshi nkiteza imbere nkamwe, nakoresha murandasi nkabaho. Mumfashe, mumpe urubuga ngana ishuri mbiyereke. Umurimo nzawunoza, mukorere ku gihe. Iterambere ry'abameze nkanjye ntirizahutazwa. Abanyita akajorite, kaboko, kaguru, mubandekere. Amateka mabi ntazamperana, nzakora cyane. Nanjye ndi umuntu, nuzuye ibyiyumviro byiza. Isaha yanjye ni iyi, abansebye munsebye vuba. Sindi kanyonjo, sindi gacumba, ndi umuntu. Sindi kiragi, sindi kajorite, nanjye ndi umuntu. Sindi igipfamatwi cyangwa bihurihuri, munyumve, nanjye ndi umuntu nkamwe. Twahiga nakurusha. Ntabwo ndi impumyi, nkeneye ubuvuzi, nkeneye kuvurwa nanjye nkabona nk'abandi. Mumfashe, wenda nabona bwa rimwe. Ndamutse mbonye mama neza, namukunda birusa iby'ubu. Fata undandate ngere ku nzozi zanjye, mbera ikiraro unyambutse, nzakwitura. Mbera ubwugamo, natose, sinzi iyo njya n'iyumva. Naburiye amahirwe aho abandi bayaboneye, fasha nanjye ndi umuntu. Nanjye ndi umuntu, nkeneye ubumuntu. Muhumure uvugira, nanjye nivugire. Ubu bumuga mfite si amahitamo yanjye. Nanjye ndi umuntu, nkeneye ubumuntu. Muhumure uvugira, nanjye nivugire. Ubu bumuga mfite si amahitamo yanjye.